mwivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankuraho riraka n'abahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu ni muzima nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro Ever Life bambaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo mfite nari ndwaye prostate Njye narahigireye benshi barivuga imyato ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kubukombe mu buryo bwo gutanga imiti y'ibimera itunganyijwe mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide uzindi ndwara bavura harimo nko kuribwa igifu ingaruka z'abikinishije zose umwijima asthma sinezite diabete indwara zifata abadamu zose amara ndetse n'abifuza kuva ku biyobyabwenge barabafasha wahamagara cyangwa ukabandikira kuri WhatsApp byiza kandi nuko aho waba uherereye hose aba mu Rwanda cyangwa si mahanga imiti ishobora kuba yakugera kuko bakorana na company zitwara ibicuruzwa Ever Life icyizere cy'ubuzima nyuma y'igihe kinini wibaza aho wakura ikibanza nawe ukagira iwawe igisubizo ni Easy Estate Rwanda Limited twabazaniye ibibanza byiza n'amazu meza yo guturamo tubafitiye ibibanza biherereye mu miturire biberewe no kuzamuramo inyubako zijyanye n'igihe tubafitiye kandi amazu meza akodeshwa hamwe n'izigurishwa abifuza imodoka nziza nabo bashyizwe igorora kuko tubafitiye amamodoka meza akodeshwa tukanayabagurisha tuyikuriye ku ruganda ushaka kugura cyangwa gurisha uhawe ikaze dukorera Kigali Nyamirambo mu nyubako ya Maison du Tresor ku muhanda KN 15 wanadusura ku rubuga rwacu wa isestate.com YouTube na Instagram twitwa Easy Estate Rwanda wanaduhamagara kuri telefoni igendanwa ariyo 0787 8 4 8 9 munyemerere nsubize uwambajije ku mategeko 12 y'ubuzima amategeko yashyizwe hagaragara na Jordan Peterson amazina ye yose ni Jordan Bernt Peterson uyu ni umuhanga mu by'imitekerereze w'umunyakanada akaba umwanditsi w'ibitabo akanabarizwa mu mwuga w'itangazamakuru yatangiye kumenyekana cyane za 2010 binyuze mu biganiro mpaka bijyanye na politiki yitabiraga ariko bigeze muri 2018 ho amenyekana mu rwego rwo hejuru binyuze mu gitabo yise 12 Rules for Life gikubiyemo inama z'ubuzima muri iki gitabo agaruka kuri amwe mu mahame cyangwa se amategeko umuntu wari we wese yakurikiza akamufasha kubaho neza muri ubu buzima na mahame yakusanyije ashingiye ku bunararibonye bage mu by'imitekerereze iby'iyobokamana iby'imico n'imyitwarire n'ibindi yagiye ahura nabyo mu buzima iyi nyandiko yakusanyije imyaka rero yayishyize hanze tariki ya 16 Mutarama mwaka wa 2018 hari rero uwifuje ko nagaruka kuri aya mategeko ariko uyu munsi tuyarebere hamwe mu buryo bw'incamake itegeko rya mbere uko byaba bimeze kose ntukibagirwe kwihagararaho shikama rwose uhagarare wemye ntukagire impungenge zo kuvuga ibyo wifuza cyangwa se kubwira abantu ibyo ushaka ntugatume urusaku rw'imyumvire y'abandi ruganza ijwi ry'umutima nama wawe bivuge uko byumva ntukima ayo mahirwe kuko nta wamenya muri make igirira icyizere itegeko rya kabiri ry'ubuzima ntuzigere na rimwe wita ku bandi ngo wowe wiyibagirwe ntukite ku bandi cyane ngo noneho wowe wiyibagirwe iyiteho nk'uko waba uri kwita ku mwana w'uruhinja ihekeya wikunde rwose nawe ukwiriye ibyiza nk'uko n'abandi bakwiriye ibyiza ariko nawe ukwiriye ibyiza iyiteho ntukiyibagirwe mbere yo gukunda abandi banza wikunda ubwawe na Bibiliya ibivuga neza gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda gitangaje ubushakashatsi bugaragaza ko abantu bakunda abagenzi babo kurusha uko bo bikunda ugasanga uri imibyiza kubera ko wabigeneye abandi
ugasanga muri famiye ibyiza byose biboneka ruko wenda abashyitsi bahageze ugasanga ntabwo wita ku muryango wawe ngo uhe ibyiza nkuko wita ku miryango y'abandi n'umuryango wawe ukwiye ibyiza mbere yo guha ibyiza abandi banza ubihe umuryango wawe banza ubyihe wikunde ni itegeko rya kabiri hanyuma itegeko rya gatatu b'inshuti n'abakwifuriza ibyiza mbwira abantu batanu b'inshuti zawe nkubwire uzaburiwe mu myaka itanu iri imbere uzaburi wa gatandatu uri igisobanuro cy'abakugaragiye cyane cyane abo wita inshuti zawe ihuze rero n'abantu bakuzamura aho kuba abagusubiza hasi ihuze n'abantu bakwifuriza ibyiza itegeko rya kane igereranye nawe ubwawe nta wundi muntu ukwiriye kwigereranya nawe uretse uri ubona iyo wirebye mu ndorerwamo igereranye n'uwo wahoze uriwe ejo hashize igereranye nawe ubwawe ba mwiza kuruta uko wahoze umeze ejo hashize ntukagire uwo wigereranya nawe uretse wowe ubwawe ita ku byo ugeraho ubigereranye n'uko wahoze umeze iby'abandi ntibikureba itegeko rya gatanu ntukemere ko abana bawe bakora ibyo utekereza ko byagukoza isoni ntugatume abana bawe bakora ibyo udakunda muri make n'inshingano zawe gutoza abana bawe inzira nziza zizaguhesha ikuzo ku mwana ibyo akeneye kuruta uko wamuha ibimunezeza siko ibinezeza umwana byose ariko aba bikeneye toranyamo ibyo akeneye kurusha ibindi aba ari byo umuha icyo gihe bizakurinda ko umwana wawe yaza gukoza isoni mu bihe biri imbere itegeko rya gatandatu ishidikanyeho mbere yo gushidikanya ku bandi banza wite ku marembo y'iwawe mbere yo kureba umwanda uri mu baturanyi bawe ita ku by'urugo rwawe mbere yo kunenga ibyo mu rugo rw'abandi irebeho mbere yo kureba abandi icire urubanza mbere yo kurucira abandi itegeko rya karindwi ishyire ku gitutu ipase muremure ntugakunde gutengamara ahubwo buri gihe ujye wishyira ku gitutu ibyandi twigeze kwiga ko niba nta gitutu uriho nuko nta terambere uri kuganamo muri make uratengamaye uko ukora ibikomeye none niko ejo hazaza harushaho koroha uko ukora ibyoroshye none niko ejo hazaza harushaho gukomera hitamo ibikomeye buri gihe bizatuma hazaza harushaho koroha hanyuma itegeko rya munani buri gihe vugisha ukuri twabonye akamaro ko kuvugisha ukuri iyo uvuga ukuri ntabwo ukenera ibintu byinshi byo kwibuka ukuri nubwo wakwibagirwa guhora mu bushorishori ariko ikinyoma gisaba guhora ukibuka ukagisigasira kugira ngo kitazagukoraho iyo uvuze ikinyoma utakaza imbaraga nyinshi mu kugishyigikira no kukigumisha hejuru kubera ko iyo urangaye gato kiragutamaza ariko ukuri nubwo wakuvuga ukakwibagirwa kuzahora iteka kuri mu bushorishori kandi burya ukuri ntikuvuna ikinyoma nicyo kivuna itegeko rya cyenda tekereza ko buri muntu wese uteza amatwi afite amakuru ushobora kuba utazi kandi ukeneye muri make umva cyane kurusha kuvuga twabonye ko wungukira byinshi mu kumva kurusha ibyo wungukira mu kuvuga tega amatwi rero ubyitayeho kubera ko ntawamenya hanyuma itegeko rya cumi vuga urasa ku ntego kandi uvuge make wibanda ku by'ingenzi byaba byiza kwicecekera kuruta kuvuga ubusa ariko igihe cyose uvuze rasa ku ntego kurasa ku ntego bikemura ibibazo byinshi mu mibanire y'abantu mu gukemura amakimbirane rero niyo bibaye ngombwa urahuranya mu rwego rwo kurasa ku ntego ariko ukirinda kurondogora garagaza ibibazo hakiri kare mbere y'uko bihinduka inyamaswa bikakurimbura hanyuma itegeko rya cumi na rimwe rimwe na rimwe jyure ku mwana wawe yiyigishe isomo ubwe ku giti cye muri make mbahaye nk'urugero nibiba ngombwa reka umwana akore ku gishirira kimutwikeho gake
azabikuramo isomo rikomeye kuruta uko wari kumubwira ko gukora kugishirira atari byiza. Bivuze gutyo byakumvikana neza kurushaho. Hanyuma isomo rya nyuma ari naryo rya 12 rikaba n'iryo tegeko rya 12 ita ku byako kanya. Ibyejo bibara bejo. Muri buri kimwe cyose ibibara cyane ni ibya nonaha. Niba wishima ishime nonaha. Ibyejo bibara abejo. Niba hari ibyo uvuga bivuge nonaha. Ibyejo bibara abejo. Niba hari ibyo ukora bikore nonaha nta wamenya. Ibyejo bibara abejo. Abantu benshi barinda bapfa bagitegereje igihe nyacyo. Niyo mpamvu ahantu hahenze cyane atari mu mabanke, atari mu birombe, atari mu mariba ya peteroli. Ahubwo ari mu marimbi. Mishinga myinshi itaramenyekanye. Ibitabo byinshi bitigeze byandikwa, ibitekerezo bitamenywe. Byose byibereye hariya. Nagiye nyacyo rero ufite kiruta none. Kandi nonaha. Ngayo nguko rero uwambajije aya mategeko 12 y'ubuzima ya Jordan Peterson. Twamushimira kuko adufashije natwe kuyamenya. Ni irihe tegeko ukunze kurusha ayandi muri ayo yose uko ari 12? Ushobora kuridusangiza aho hasi mu bitekerezo.